Reka nkusuhuze mwene data mushiki wacu udukurikira kuri channel yacu ya Bibiliya TV urasuhuzwa na missionaire Kiza Benjamin. Hanyuma rero turi kugenda twiga Bibiliya nkuko bisanzwe kandi uyu munsi tukaba tugeze ku nshamake y'itabo cya Haggai muri gahunda yo kwiga inshamake z'ibitabo 66 bya Bibiliya. Hanyuma rero igitabo cya Haggai cyo muri Bibiliya yawe ukiziho iki? Ijambo cyangwa se izina Haggai risobanura ibirori, kongera kubaka urusengero niyo ntego ica muri kino gitabo cyose. Umuhanuzi Haggai, Malaki, hanyuma na Zekariya n'abahanuzi ba nyuma y'ubunyage, bishatse kuvuga ko Abisirayeli bari baravuye mu bunyage. Bityo rero Haggai icyo yashingiyeho cyane n'ukongera gushishikariza Abisirayeli kubaka urusengero rwabo rwari rwarasenyutse rusenywe na Nebukadinezari imbere y'imyaka 70 yari itambutse bari mu bunyage I Babuloni, ndetse n'inkike zari zarashyizwe hasi. Yerusalemu hari harabaye amatongo, maze bitera Yeremiya kuganya cyangwa se yandika igitabo cye cy'amaganya ya Yeremiya avuga uburyo ki Yerusalemu yarimbutse. Bityo rero uyu munsi tugiye kubagezaho inshamake y'igitabo cya Haggai nkuko nababwiye, hanyuma iyo yo ikaba ivuga ku bijyanye no kubaka urusengero. Ntago ari ukubaka inkike, inkike zubatswe na Nehemiya, urusengero rwubatswe na Zerubabel. Umwanditsi w'iki gitabo rero nkuko mu izina ryacyo riri, igitabo cyanditswe n'umuhanuzi Haggai nkuko bigaragara mu gitabo cye imbere, Haggai igice cya mbere umurongo wa mbere. Iki gitabo rero itariki cyandikiweho, igitabo cya Haggai cyanditswe hagati ya hafi ya 520, iki gitabo cyanditswe hafi ya 520 imbere ya Kristo. Impamvu rero cyanditswe, Haggai yashakaga kunenga abantu b'Imana bari bamaze kuva mu bunyage kubyo bahaga agaciro. Yahamagariraga abantu guhesha agaciro icyubahiro cy'Imana binyuze mu kubaka inzu yayo, aho kwita kubarwanyaga umurimo w'Imana no guhugira mu mirimo yabo bwite. Haggai rero yabasabye kudacibwa intege kubera ko urwo rusengero rutajyaga gusa n'urusengero rwo mu gihe cya Salomo. Yabasabye kuva mu nzira zabo mbi bakizerera mu mbaraga zitarondoreka z'Imana yabo. Yavuze ko abantu biringira Imana ku buryo bwuzuye bazabona imigisha kandi yuko Imana ihora ibitaho. Haggai rero mu buryo bw'inshamake turaza kubivugaho hasi, ariko Haggai ni umuhanuzi uwankuraja, ni umuhanuzi ushaka ko abantu bongera bakubaka urusengero. Abayisiraheli, Abayuda bakiva mu bunyage bahugiye mu mirimo yabo, hanyuma uko bagahugiye mu mirimo yabo ntibaba bakibona umwanya wo gusana urusengero. Buri wese akajya gusana igikingi cye, akajya guhingira uruzabibu rwe. Bityo Haggai ahera ko avugana nabo. Reka rero turebe inshamake y'iki gitabo. Mbese muri iki gitabo ni mu buhe buryo twacyumva mu buryo bw'inshamake? Haggai aribaza ngo mbese abantu bazakomeza kwita ku byabo aho kwita ku by'Imana? Mbese bazakomeza kwihugiraho bitume badashyira Imana ku mwanya wa mbere? Kubera iyo mpamvu Yuda yatwawe mu bunyage I Babuloni, Danieli yasenze asaba ko batahuka, maze nyuma batahuka ku ngoma ya Kuro. Abayuda batahukanye ibyishimo byinshi, bashyize Imana yabo mu mwanya wa mbere, maze batangira kubaka urusengero. Nta nkunga y'abaturage bari baratataniye muri Isirayeli, ukwizera kwabo kwahuye n'abakurwanyaga muri icyo gihe, abaguverineri b'abaperesi ndetse n'abandi baturage bahasanze mu gihe cy'imyaka 15. Ngira ngo murabizi neza, Zerubabeli yubaka urusengero. Ntago byari byoroshye, kandi na Nehemiya sana inkike nabwo ntago byari byoroshye. Imirongo fatizo iri muri kino gitabo. Haggai igice cya mbere umurongo wa 4.
mbese birakwiye ko mwibera mu mazu y'ibitabashwa na rwo rusengero rukaba umusaka. Hagayi igice cya mbere umurongo wa gatanu kugeza ku wa gatandatu. Nuko Uwiteka Nyiringabo aravuga ati, nimwibuka ibyo mukora, mwabibye byinshi ariko musarura bike, murarya ariko nimuhaga, muranywa ariko nimushira inyota, murambara ariko nimushira imbeho, kandi nukorera ibihembo abibika mu ruhago rutobotse. Hagayi igice cya kabiri umurongo wa cyenda. Ubwiza bw'inzu bwo hanyuma buzaruta ubwa mbere, ni ku Uwiteka Nyiringabo avuga, kandi aha hantu nzahatangira amahoro, ni ku Uwiteka Nyiringabo avuga. Ibyagaragazaga ibizaba. Kimwe n'abandi bahanuzi bato, Hagayi yasoje igitabo cye agaragaza ko Imana izagarura Isiraheli ikayiha umugisha. Mu murongo usoza igitabo cye Hagayi ibice bibiri umurongo wa 23, Imana yakoresheje ijambo rikomeye ryerekanye ko Zerubabeli na Zerubabeli ubwe, umugaragu w'Uwiteka Zerubabeli, ijambo Zerubabeli ryahanuwe ryavuzweho yuko azazana nibuye, byari ubuhanuzi bwerekeranye na Mesiya. Gereranya na Samweli wa kabiri ibice bitatu umurongo wa 18 cyangwa abami ba mbere ibice 11, igice cya 11 umurongo wa 34, na Isaya igice cya 42 umurongo wa mbere kugeza ku wa 9. Zerubabeli ni ikimenyetso cy'umuryango wa Dawidi, aho Mesiya yagombaga kuzakomoka. Ijyanwa mu bunyage ryabaye nk'irikoma gato uruhererekane rw'igisekuru cya Yesu, nyamara cyakomeje kubarwa bityo Zerubabeli aboneka mu gisekuru cya Yesu uciye kuri se Yozefu, Matayo igice cya mbere umurongo wa 12, cyangwa kuri nyina Mariya, Luka igice cya gatatu umurongo wa 27. Niki twakwigira mu gitabo cy'umuhanuzi Hagayi? Igitabo cya Hagayi kibanda ku bibazo abantu benshi bahura nabyo mu minsi ya none. Hagayi araduha amahirwe yo kwibaza niba tutitaye ku bitunezeza ho kwita ku murimo w'Imana, kudaterwa ubwoba n'abaturwanya cyangwa se n'ibicantege by'uburyo butari bumwe igihe twita ku murimo w'Imana, kwatura intege nke zacu no guhirimbanira kubaho ubuzima bwejejwe imbere y'Imana, gukorera Imana n'umwete kuko tuzi neza yuko iri kumwe natwe kandi igenzura ikamenya ibitubamo, kuruhukira dutekanye mu biganza by'Imana twiringiye yuko izaduha imigisha yayo mu gihe tuyikorera mu budahemuka. Aha kandi ni naho dusoreje igitabo cya Hagayi, umuhanuzi ushishikariza abo mu gihe cye kongera kubaka urusengero bakava mu byo bahugiye mu maze bakaza bagakubaka urusengero, bakava mu mizabibu yabo, bakava mu gusana amazu yabo bari barimo muri icyo gihe Abisirayeli batahutse baririmba, ndetse Zaburi imwe iratubwira ngo ubwo Uwiteka yagaruraga abajyanyweho iminyago twari tumeze nk'abarota, akanwa kacu kari kuzuye ibyishimo. Ariko nubwo byari bimeze bityo bahise bahugira mu mirima yabo, abandi bajya mu nzabibu zabo, abandi bajya mu rucuruzo rwabo, buri wese ajya mu bye, urusengero rubura abakozi. Hanyuma rero bamaze kuzuza amazu yabo ngo Imana ibahana umuvumo watumaga bahinga ntibeze bagasarurira mu gipfunsi, hanyuma rero bakwambara ntibashira imbeho, barya ntibashira inzara, ngo nusaruye akaba ameze nk'usaruye mu ruhago rutobotse, cyangwa se mbese Imana ibikuramo umugisha. Hanyuma rero Hagayi aza kubibutsa icyabiteye, birumvikana bahise batangira umurimo wo kubaka urusengero bwa kabiri, nanone ari byo tugiye kubona wenda mu gitabo cya Zekariya kiza gukurikira ikingiki ubutaha. Bye bye, wari uri kumwe na missionary Kiza Benjamin, ni Bibiliya TV. Kula subscribe, share na comment, dukomeze kwigira Bibiliya n'umutima umwe. Imana ibahe umugisha.